Nitwa Olga Noshi, nyuma y'imyaka itatu nshakanye na romani twari mu modoka dutembera hagati y'imigiri hafi y'inyanja. Umugabo wanjye yashidikanyije buhoro, maze asa n'uhindukira hagati mu muhanda. Igihe yarimo ahindukira, imodoka ya Benz y'umweru yaje ivuduka, maze isekura imodoka twarimo y'ubwoko bwa Volkswagen. Volkswagen yaribaranguye cyane, ariko amaherezo irahagarara, ibirahuri birameneka, imiryango irifunga. Twasohotse tunyuze mu idirishya, ntabwo tugize dukomereka cyane, ariko imodoka yo yari yarangiritse cyane. Twarebye iriya Mercedes dusanga nayo yangiritse, ariko umushoferi wayo yari muzima. Abapolisi barahageze maze bemeza ko romana ariwe wateje impanuka. Twasanze tugiye gutakaza imyaka myinshi y'ubuzima bwacu twishyura iriya modoka. Muri ako kanya nasanze impanuka twari tugize izaduhenda cyane. Romane yari afite ubwishingizi buke, ntabwo bwari kwishyura ikiguzi kimo dokihenze. Navuye hafi y'izo modoka njya ku murima w'uruzabibu wari muri uwo muhanda hafi aho, ndapfukama ndasenga nti data nyamuneka udufashe. Wa mushoferi wundi Musa yarakariye umugabo wanjye ati mpibyangombwa byanjye byose unyishyure imodoka, ibyo byangombwa nabyo nzabigusubiza. Nyuma Roman yatanze uruhushya rwo gutwara imodoka. Abapolisi bamaze kurangiza impapuro zabo, hari umuntu waje gushaka Musa. Ntabwo twadufite uburyo bwo gukomeza urugendo, ubwo naje kuvuga n'umugabo wanjye. Hari hashize igihe, hari impagarara hagati yanjye nawe. Nyuma amarangamutima aragaruka kuko twari hafi yo gutandukana. Nyuma ariko twasabye imbabazi hagati yacu ndetse no ku Mana. Muri iryo joro twaryamye hafi yo ku nyanja. Mu gitondo Musa wari ufite imodoka ya kabiri yaraduhamagaye, maze aradutumira ngo tugume iwe mu gihe dukikemura ikibazo cy'ubwishingizi. Musa yatunguwe no kumenya ko tutarya inyama. Yatunguwe cyane ubwo yamenyaga ko tutanywa n'inzoga. Yatubaje ibyo dukora n'abo turi bo, tuvuga ko turi abadivantisi umunsi wa karindwi. Yatubwiye ko hagati we n'umugore we wa kabiri hari ikibazo, kuko yamusabye gukuramo inda iminsi mike mbere y'uko impanuka iba. Yatekereje ko impanuka ari igihano cy'Imana. Twahamagaye inshuti zimwe zo mu rugo tuguza amafaranga yo kwishyura imodoka. Mu minsi itatu twakusanyije amafaranga ya ngombwa. N'inshuti zakomeje guhamagara ngo zitange amafaranga kandi zitubaza niba zadufasha mu bundi buryo. Musa yumvise telefona ararira, aravuga ati ndi umukire kandi nziranye n'abantu benshi, nafashije abantu benshi kubona amafaranga, ariko nta n'umwe mu nshuti zanjye wampamagaye ngo amenye uko meze nyuma y'impanuka. Murakennye ariko mufite inshuti zibahangayikiye. Icyo cyumweru kirangiye amafaranga yarabonetse, maze Musa asubiza uruhushya rwo gutwara imodoka rwa romani. Yongeye kutwemera kumara nawe iminsi ibiri aducumbikiye mu nzu nziza cyane. Hanyuma twafashe gari ya moshi dusubira imuhira. Umwaka ukurikira byari bigoye cyane kuko twagomba kwishyura umwenda, ariko ndashimira Imana kubw'impanuka yakijije urugo rwacu. Ndashimira Imana ko nazamuwe mu ntera kandi ko romani yabonye akazi gashya n'umusha hara munini. Twashoboye kwishyura umwenda mu mwaka umwe gusa. Ntabwo tugeze dushakisha ibintu cyane, ariko Imana yaduhaye ibyo dukeneye byose mu gihe cya ngombwa.